ikibazo kiriho dufite abavuga butumwa batuzuye umwuka wera, dufite abapasiteri batuzuye umwuka wera, dufite abaririmbyi batuzuye umwuka wera, dufite abahanuzi batuzuye umwuka wera, dufite abantu dufite abantu batuzuye umwuka wera. Umutoza w'abakristo ni umwuka wera. Dusanga Imana itwuzuza umwuka wayo wera kugira ngo uwo mwuka dutoze icyo gukora mu buzima bwa gikristo cyangwa mu buzima bw'umwuka wera, kugira ngo abantu bahinduke, kugira ngo abantu babe beza mu buzima bwa gikristo. Bagomba kuyoborwa n'umwuka wera w'Imana. Paulo yaravuze ngo mwambare intwaro zose z'Imana, mwambare intwaro zose z'Imana, mwambare intwaro zose z'Imana. Dufite abakristo badafite intwaro, dufite abapasiteri badafite intwaro, dufite abakozi b'Imana bitwa ngo n'abakozi b'Imana nta ntwaro nimwe bagira. Eske utekereza ngo uzoja ku rugamba utagira intwaro? Ubwo rugamba runeshe gute? Ubwo rugamba ruzaneshwa gute nta ntwaro ufite? Kadushima Imana dusenga, hanyuma tuganire ijambo ry'Imana umwanya muto wo kw'Imana dushoboza. Mwami Yesu, izina ryawe rihimbazwe, cubahiro kigusubirire, kuko uri Imana y'imbaraga n'ububasha bwinshi. Ngiye kuganira amagambo yawe kubaza yakurikirana bose Mana, niwe uzabumvisha imitima y'abagushaka kandi ugahindurira abantu kugukiranukira, ukabemeza iby'ubuzima bwabo, kuko ugira imbaraga zo kureba ibiri kure aho amaso yacu atareba. Bibiliya ivuga ngo uri umukozi w'umuhanga mu bwiherero bw'imitima yacu, aho tutarebesha amaso y'umubiri. Uri umukozi w'umuhanga uzugerayo komora ibisebe biriyo. Ijambo ryawe rikadukiza, ijambo ryawe rikatubohora, ijambo ryawe rikaturema, ijambo ryawe rikatugira abazima, ijambo ryawe rikaturuhura imitwaro. Umuntu wese uzumva buno butumwa uzagira ico bumarira ubugingo bwiwe, kuko ari wowe Mana twizera kandi tukakwiringira. Ubasha bwawe n'ubushobozi bwawe bwinshi bukore mu mitima y'abagushaka. Icubahiro kibicawe none n'iteka ryose, ni mu izina ry'Umwami wacu Yesu tuzambaje, amen. Turashima Imana ko tuboneye umwanya mwiza guhagarara imbere y'iteraniro tuganira amagambo yayo. Iteraniro ry'ubu ngubu ryabaye mu buryo bwinshi butandukanye. Abantu bari basanzwe baterana ari benshi mu matorero cyangwa se mu nsengero, ko byari bimenyerewe, ariko ubu nyine amateraniro yarahindutse. Aya online nayo asigaye ari amateraniro, kuko akurikirwa n'abantu benshi. Nyuma y'uko abantu batanze ubutumwa cyangwa abantu se babwira ijambo ry'Imana, hari abagenda bayakurikira. Ubu nabwo n'uburyo bwiza Imana yagiye itanga kugira ngo abantu bagezweho ubutumwa bwiza bw'Imana bubashe kubafasha, bubashe kubashoboza mu bihe abantu barimo bitandukanye, byiza se cyangwa bibi, kuko bibaho. Niko Salomo yaravuze ngo hari igihe c'umunezero hakaba n'igihe c'ibyishimo. Abantu bose ntibishimira rimwe kandi abantu bose ntibababarira rimwe. Kubishimira ijambo ry'Imana riza bishimye, kubabaye nabo nanone ijambo ry'Imana riza no mu gihe bababaye. Ni byiza rero igihe cyose ko abavuga butumwa cyangwa se abavuga ijambo ry'Imana bagira umwete n'imbaraga wo kuvuga ijambo ry'Imana kugira ngo bibashe gufasha imitima y'abakristo muri kino gihe. Rero turashimira bene data bagize umwete cyangwa se umurava kugira ngo badutekereze, baduhamagare, badushake, tuze tuganira ijambo ry'Imana. Muzukuri uwo muhate wanyu ntabwo ari ubusa, kuba mwaradutekereje mu bantu benshi bahari babavuga butumwa, mukumva ko ari ngombwa ko twaza tukaganira ijambo ry'Imana. Imana ibabahera umugisha, turabibashimiye cyane, kandi ndabizi ko biri mu mugambi w'Imana, ntakisa ko Imana itagishatse. Kuba mwarantekereje ngo nzibaganire ijambo ry'Imana, ndabashimiye. Ndagiye muri byinshi, ndagira ngo tuganire ijambo ry'Imana riri muri Timoteyo wa 2 bice ni 2 n'umurongo wa 4. Turasoma n'uwa 5. Haravuga ngo nta waba umusirikare kandi ngo yishire mu z'ubu bugingo,
ngo abakinejeje uwamwandikiye ubusirikare. Nongere nsubiremo, ntawaba umusirikari kandi ngo yishire mu z'ubu bugingo ngo abe akinejeje uwamwandikiye ubusirikare. Umurongo wa 5 haravuga ngo kandi iyo umuntu ashatse kurushanwa mu bikino ntahabwa ikamba keretse arushanijwe kuko bitegetswe. Ndashaka kuganira ijambo rivuga ngo se umukristo ni umuntu ki? Ijambo ubukristo ni ijambo rikoreshwa ahantu henshi kubizera umwami Yesu. Ni ijambo ritari rishasha mu kanwa k'abantu cyangwa mu matwi y'abantu, ni ijambo abantu bamenyereye gukoresha. Umukristo ni umuntu ki? Nico nshaka kuganira n'abakristo muri uyu mugoroba cyangwa muri iki gicamunsi. Umukristo ni umuntu ki? Umukristo ninde? Umukristo abantu bavuga ku kanwa ninde? Twiba tuvuga abakristo. Ndashaka kuganira n'abantu umukristo niki? Umukristo ninde? Nico Imana yashize ku mutima. Turifashisha ibyanditswe iyo abantu bavuze umukristo ni umuntu wese wizeye umwami Yesu nk'umwami w'umukiza n'ubugingo bwe. Iyo umuntu amaze kwizera, iyo umuntu amaze kwatura, amaze kwizera umwami Yesu, nico gihe umuntu bamwita umukristo. Ariko kugira ngo umuntu yitwe umukristo, ndashaka kuvuga ngo umuntu kugira ngo yitwe umukristo bisaba iki? Bisaba iki kugira ngo umuntu yitwe umukristo? Kugira ngo umuntu abe umukristo bisaba iki? Ngaya magambo turi buganire umwanya mutoya ndatinze kandi afashe imitima yanyu mu izina rya Yesu. Pawulo ni umukozi w'Imana wavuze ubutumwa, akiza imitima y'abantu benshi kandi agarura abantu benshi ku mwami Yesu, abwirije ijambo ry'Imana cyangwa se avuze ubutumwa bwiza. Pawulo yanditse inzandiko nyinshi kandi umuhate we wari ukubwira abantu Yesu Kristo, kugira ngo abantu bave mu bubata bw'ibyaha, abantu baje mu bubata bw'umwami Yesu. Nubu hari amakonfuziyo menshi abantu bagenda bagira batekereza ngo twavuye mu bubata ngo tuja mu mudendezo. Nibyo twavuye mu bubata bwa Satani, ariko umudendezo twinjiyemo nanone wadusubije mu bubata bw'ubukristo, mu bubata bw'ubuzima bw'abizera umwami Yesu, kuko nabwo ni ubwami dukorera. Kandi nimba dukorera ubwami bw'umwami Yesu, ni ukuvuga ngo turi imbata z'umwami Yesu. Umwami Yesu ahimbazwe. Rero turifashisha kino gice Pawulo yandikiye Timoteyo. Pawulo yandikiye Timoteyo aramubwira ngo ese ni gute umuntu yoba ari umusirikare mu buzima busanzwe? Igisirikare turakizi, ibihugu byose birimo abasirikari, kandi ndagira ngo nze kubisobanuraho neza mwumva ubuzima bw'abasirikare. Kandi Pawulo yabikoze agereranya donc umukristo amugereranya n'umusirikare. Ndashaka kugira ngo mwumve ese umukristo ni umuntu umeze gute? Umukristo ni umuntu ugengwa niki? Umukristo ni umuntu ukora iki? Umukristo ni umuntu ubayeho gute? Umukristo ni umuntu ugomba kubaho gute? Umukristo ni umuntu ugomba kwitwara gute? Ibyo bintu byose iyo bihuye rero bigira umukristo. Pawulo rero ageranya umukristo amugereranya n'umusirikare. Aravuga ngo ni gute umuntu yaba ari umusirikari ngo yarangiza ngo agashaka kwinezeza ngo mu zubu bugingo, ngo se ngo uwo muntu ngo yaba kinejeje uwamwandikisha igisirikare. Umuntu aramutse yinjira igisirikare akaja mu gisirikare, yarangiza agashaka kugaruka mu buzima butari ubwa gisirikare, uwo muntu yaba kinejeje uwamwandikiye ico gisirikare. Ngiki kintu Pawulo yashatse gusobanurira abantu, ngiki kintu Pawulo yashatse kubwira abantu, ashaka kubereka dore umukristo uko agomba kubaho, umukristo uko agomba kugenda, umukristo uko agomba gukora. Abigereranya n'ikintu abantu bashobora kumva, abigereranya n'umusirikare. Dore ubuzima bw'abasirikare uko bubayeho. Iyo umuntu bavuze ngo agiye mu gisirikare, iyo umuntu bavuze ngo agiye mu gisirikare, iyo umuntu bavuze ngo yabaye umusirikare, umuntu hari ahantu aba yaravuye, hari ahantu aba yaragiye. Hari ahantu umuntu aba yavuye, hari ahantu aba yagiye. Hari ubuzima uwo muntu aba yavuyemo, hari ubundi buzima aba yagiyemo. Niyo mpamvu bazavuga ngo umuntu yagiye mu gisirikare, nuko hari ahantu yavuye, hari ahantu yagiye. Iyo umuntu yizeye umwami Yesu
hari ubuzima aba yavuyemo, hari ubuzima aba yagiyemo. Ibibazo biriho kugeza uyu munsi wa none nuko hari abantu bitwa ayo mazina ariko atari bo. Umuntu akitwa ngo ni umukristo ariko ntaho yavuye, ntaho yagiye. Uyu munsi wa none tibonye umusirikare taravuye mu buzima bwa gisivile ngoje mu gisirikare, tibishoboka. Nitwa umusirikare mu gihe hari ubuzima navuyemo, hari ubundi buzima nagiyemo. Bwo n'ubuzima busanzwe buzwi, na makuru atari mashasha, ni ibintu bitari bishasha. Iyo umuntu yagiye mu gisirikare hari ubuzima bayavuyemo, hari ubuzima bayagiyemo. Dore rero iyo umuntu yavuye mu buzima busanzwe buno tubamwo twese bwa gisivile akaja mu gisirikare, biza bigenda gute? Abavuye mu buzima bwo kwigenga. Umuntu abavuye mu buzima bwo kwigenga akagengwa n'amategeko ya gisirikare. Umuntu abavuye mu buzima bwo kwigenga bwa buri munsi, kuko mu buzima murabizi ubuzima bwacu dusanzwe bwa buri munsi, umuntu azukana gahunda ukavuga ati mu gitondo ndazuka ndamwicayi, nindangaza kumwicayi ndareba umuntu wenda dufitanye inama, nyuma y'inama hari umuntu wenda ndi busure, nyuma yo gusura umuntu hari ahantu ndi bugere, nyuma yabwo shobora kuja gusenga nimba ndi umukristo, nyuma yabwo cyangwa shobora kuja mu nama y'ubukwe, nyuma yabwo izi za gahunda tuzatwirwamo aha ngaha twese, izi za gahunda tuzatwirwamo za twese. Umuntu azazipangira, umuntu azayiha gahunda wenyine, ukavuga ati ndakora iyi gahunda n'iyi ngiyi najemwo kugira ngo nze kugana ijambo ry'Imana. Nuko navuganye na mwene data mukozi w'Imana Flora, arambwira ati ugomba kuza ukatuganira ijambo ry'Imana, turabyifuza. Ni ibintu nipange nje nyine, ndambwira ati mfite umwanya, nawe arambwira ati mfite umwanya, ngwino duhure utuganira ijambo ry'Imana. Nubwo buzima tubayemo, za gahunda zacu za buri munsi nizo ngizo tubamo. Iyo rero umuntu yavuye muri ubu buzima akaja mu buzima bwa gisirikare, biza bigenda gute? Umuntu taba kicipangiye izi za gahunda zo kuzuka mu gitondo, saa 2 ndakora iki, saa 3 ndakora iki, saa 4 ndakora iki, saa 7 ndakora iki, saa 10 ndakora iki, saa 11 ndakora iki. Uwo muntu iyo yamaze kwinjira mu gisirikare azagengwa, azategekwa, azayobogwa n'amategeko ya gisirikare. Nukuvuga ngo uwo muntu taba kicigenga, uwo muntu azagengwa n'amategeko ya gisirikare. Tiyovuka mu gitondo ari mu kigo cya gisirikare cyangwa ari muri gahunda ya gisirikare ngo avuge ngo araja gusura se wabo cyangwa araja gusura nyina wabo cyangwa araja gusura masenge cyangwa ngo hari ahantu habaye ubukwe ngo ari buje cyangwa hari inama y'ubukwe ari bujemo. Tibishoboka. Agomba, nimba afite iyo gahunda agomba kuyisabira uburenganzira, kuko afite amategeko amugenga, umuntu ntakicigenga. Ngicyo rero icyo Pawulo yashatse gusobanurira abantu. Iyo umuntu ari umukristo taba kigengwa n'amarangamutima ye, taba kigengwa na kamere ze, taba kicitegeka, taba kiciyobora, taba gikora ico kamere yiwe imutegetse gukora, kuko kamere yacu buri gihe ihora idutegeka, ihora ituyobora, ihora itwereka ibyo tugomba gukora, ibyo tugomba kugenderamo. Iyo rero umuntu avuye mu buzima bwa gipagani butizera umwami Yesu, abagiye mu buzima bwo gutegekwa, abagiye mu buzima bwo kutigenga, asigara ayobogwa n'umwuka wera, asigara ayobogwa n'Imana, asigara ayobogwa n'ijambo ry'Imana, asigara ayobogwa n'imbaraga z'Imana. Nico gihe bita umuntu umukristo, nukuvuga ngo umuntu yavuye mu buzima bwo kwigenga akoreshejwe na kamere yiwe, umuntu yagiye mu buzima bwo kugengwa n'umwuka wera. Ico gihe rero bakavuga ngo umuntu yabaye umukristo. Ngico umukristo niki? Umukristo nukuva mu buzima bwo kugengwa na kamere zacu nk'abantu, tukaja mu buzima bwo kugengwa n'umwuka wera n'amahame ya gikristo, mu buzima bwo kugengwa n'ico Imana yemera, mu buzima bwo kugengwa n'amahame y'Imana n'amahame y'ubwami bw'Imana. Ngico ico umukristo asobanura. Umukristo nukuva mu buzima butizera ukaja mu buzima bwizera, kandi ubu buzima bwizera nukuvuga ngo tubuke cigenga, ahubwo ubugengwa na wa wundi wizeye. Imana yacu himbazwe cyane kuko yaduhamagaye ikabona ko turi abagabo bo kwizerwa kugira ngo tugabure ibyayo. Nukuvuga ngo bene data, nimba wicara ukitekerezaho ugasanga ntaho wavuye ntaho wagiye, cyangwa nimba ufite naho wavuye ukagira aho uja, ariko ukigengwa na kamere yawe, utagengwa n'umwuka wera, ukicigenga ukicigira icigenge, ndagira ngo ngusabe muvandimwe mukozi w'Imana wese uzonkurikira,
ugaruke mu buzima bwo kugengwa n'umwuka wera, kuko Bibiliya yavuze ngo se nk'umuntu yo kwandikira umuntu igisirikari ngo uwo muntu ngo agashaka kwinezeza mu by'ubu bugingo, ngo se uwo muntu ngo yoba akinejeje uwo mwandika ico gisirikari. Nimba abantu muri kino gihe cya none batekereza ubuzima bwo kwigenga, bagakora icyo bashaka, bakavuga icyo bashaka, ntacyo batinya kuvuga, ntacyo batinya gukora, ibintu byose barabikora uko babyumva, byoba byiza byoba bibi. Ese uwo muntu yoba akinejeje uwo muhamagaye muri ubu bwami bw'umwami Yesu? Uwo ukinejeje umuntu waguhamagaye, uwo ukinejeje umwami wawe, uwo ukinejeje umwami Yesu Kristo? Ntibishoboka, ntibikunda. Dore igihe bikunda ni iki ngiki, ni igihe utigenga, ni igihe wumva ko ugomba kugengwa n'umwuka wera. Nico kigaragaza ko umuntu ari umukristo, nuko umuntu ava mu buzima bwo kwigenga akaja mu buzima bwo kugengwa n'umwuka wera. Titukira abacu ngo twiyobore muzo dukora bitadukwiriye, gukora umurimo uwananana hakiri kare. Titukira abacu ngo twigenge, titukira abacu ngo twitegeke, titukira abacu ngo twiyobore, titukira abacu ngo tuvuge ibyo dushaka, titukira abacu ngo dukore ibyo dushaka, ahubwo dukora ibyo umwami Yesu Kristo ashaka, kuko turi mu bwami bwe, kuko tuyoborwa n'umwuka we, kuko tugengwa n'amahame ye. Igihe cyose tutagengwa n'umwuka wera n'amahame y'ubu bwami, taho twavuye, taho twagiye. Uwatwandikiye iki gisirikare ntitukimunejeje, kuko twagiye mu buzima ariko turashaka kugaruka muri ubu buzima bundi, twaba tukinejeje uwatwandikiye iby'iki gisirikare. Komereze kuri iri jambo n'ubundi. Abasirikari murabizi ubuzima babaye mu buzima donke buhora bwiteguye intambara, habe n'igihe hari amahoro. Abasirikari bahora bari tayari, bahora bafunze inkweto, bahora mu bitekerezo byabo, bahora biteguye, bahora bibwira ko bagomba kurwana. Kubera iki? Iyo bamaze kuva hano muri ubu buzima busanzwe, ubu narisobanuye, bakaja mu buzima bwa gisirikare, iyo bahageze ikintu cya mbere babakoresha amafunzo, barabatoza kugira ngo bazoje kuri tere gupuratika ibyo batojwe. Buriya mubona abasirikari turatandukanye nabo cyane %100. Ibo ubuzima babamwo n'ubuzima batojwe. Rimwe na rimwe ibihugu biteye imbere, abasirikari ni abantu mu bihugu biteye imbere, abasirikari ni abantu b'amahoro, ni abantu muhungiraho. Ariko hari ibindi bihugu ubona umusirikari ukajuguma, hari ibihugu ubona umusirikari ukumva ubwoba burakwishe, hari ibihugu ubona umusirikari ukumva donke urahahamutse. Ni ukuvuga abo basirikari ntibaba baratojwe, kuko abasirikari bagomba gutanga umutekano, abasirikari bagomba gutanga amahoro. Ibihugu biteye imbere rero abasirikari ni abantu bo guhungirwaho. Ku rugero nk'ahandi iwacu mu Rwanda, iyo ubonye umusirikari ubu ikibazo ufite kiba gikemutse. Ufite ubwoba nk'ahantu mu gace kane, ufite ubwoba, iyo ubonye umusirikari uhita uvugiza amahoro. Ikintu cya mbere bakorera iyo bamaze kuja mu gisirikare, barabatoza ubuzima bwo kubana n'abanyagihugu, babatoza ubuzima bwo gukunda igihugu, babatoza ubuzima bwo gutanga umutekano mu gihugu barimo. Iyo rero basohotse hanze bavuye muri ariya mafunzo, baza batangira gupuratika bwa buzima, aduyi yaza bakaba bari tayari kuba bopfira abaturage, bakaba bari tayari kuba bopfira igihugu. Barabitojwe, babigiyemo babikunze. Akaba yotanga agahanga kiwe kugira ngo we uramukeho, kugira ngo jewe ndamukeho. Yabigiyemo abikunze. Abakristo natwe iyo tumaze kwizera umwami Yesu, ni ukuvuga ngo ikintu kidutoza, ikintu kiturera, ikintu kidufasha ni umwuka wera.
umwuka wera uraturera, umwuka wera uradufasha. Bibiliya iravuga ngo umwarimu Imana yasize uzaturera ni umwuka wera. N'ubu ngubu abantu bafite amakonfuziyo akomeye cyane. Abantu bakagira ngo nibiga teoloji ngo nibwo bazokomera, abantu bakagira ngo nibiga teoloji ngo nibwo bazoba abavuga ubutumwa bakomeye. Donc kwiga ni byiza, ugasobanura ibintu byanditse, ubumenyi ni bwiza, simbuhakanye n'ubwa gaciro. Ariko kwiga utagira umwuka wera, ikitwigisha, ikidufasha, ikidukomeza, ikitugira abagabo bo guhamya umwami Yesu, igituma tubwiriza abantu bagahinduka, igituma tuvuga abantu bakihana bakareka ibyaha, si ikindi, igituma bihinduka mu mitima y'abantu iriya tutareba, ni umwuka wera. Iyo tuvuga aya magambo, iyo barayo twize muri teoloji dukoresheje ijambo ry'Imana, wowe utarize teoloji ariko ugasoma ibyanditswe byera, ufite umwuka w'Imana, utegerezwa guhindura abantu, utegerezwa gukura abantu mu bubata bw'ibyaha, utegerezwa guhindura imitima y'abantu, utegerezwa gukura abantu mu buzima bubaremerereye, utegerezwa gukura abantu mu buzima bw'ibyaha, kuko uyobowe n'umwuka wera, kuko wigishijwe n'umwuka wera. Impamvu mubona abantu tubwiriza abantu ntibahinduka, ibyaha biriyongera uko bwije n'uko bukeye, intambara hagati mu bakizwa cyangwa n'abadakizwa, intambara ziriyongera. Niki mu matorero ngaho ibibazo byabaye, ingorane zabaye, ayo matorero arimo abavuga ubutumwa, arimo abapasiteri, arimo abaririmbyi, arimo abantu bafite impano z'Imana. Ni ukubera iki umwinjyane uba kandi hari mu izo nzego zose zitwa ngo zirakorera Imana? Rimwe na rimwe usanga ibintu byigishwa teorikema mu magambo, ibyanditswe bino dusomye Pawulo yanditse cyangwa abandi bakozi b'Imana bagiye bandika izindi zandiko ziri mu ahangaha muri Bibiliya, intumwa nyinshi zagiye zandika ahangaha, ukabisoma gutya nk'amahistoire, bitari mu iki, bitari mu mwuka wera. Umwuka wera rero niwe uzudutoza. Ubu mubona abasirikari bose bari ku mihanda bafite ababatoje igisirikare, bafite abantu bababwiye ngo dore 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 uko biza bigenda. Umuntu mwamubona avuye ku mafunzo ari hano ku muhanda cyangwa ari mu kazi, mukabona umuntu ari smart, mukabona umuntu ameze neza, mukabona umuntu araryoshe, mukabona umuntu karakora akazi neza, uwo muntu yarigishijwe, uwo muntu yaratojwe. Umuturage yamugera iruhande, yamubwiye, yamusaba serivisi akayimukorera neza cyane, uwo muntu yaratojwe. Ikibazo kiriho, dufite abavuga butumwa batuzuye umwuka wera, dufite abapasiteri batuzuye umwuka wera, dufite abaririmbyi batuzuye umwuka wera, dufite abahanuzi batuzuye umwuka wera, dufite abantu dufite abantu batuzuye umwuka wera. Umutoza w'abakristo ni umwuka wera. Dusanga Imana itwuzuza umwuka wayo wera kugira ngo uwo mwuka dutoze icyo gukora mu buzima bwa gikristo cyangwa mu buzima bw'umwuka wera, kugira ngo abantu bahinduke, kugira ngo abantu babe beza mu buzima bwa gikristo. Bagomba kuyoborwa n'umwuka wera w'Imana. Bene data, umusirikari rero agira intwara azayitwaza. Intambara yaba za ntwara akazikoresha. Bavuga ngo intambara irabaye, agatora intwaro yiwe akaja kurwana, akarwana akanesha aduyi kuko afite intwaro yitwaje. Pawulo yaravuze ngo mwambare intwaro zose z'Imana, mwambare intwaro zose z'Imana, mwambare intwaro zose z'Imana. Dufite abakristo badafite intwaro, dufite abapasiteri badafite intwaro, dufite abakozi b'Imana bitwa ngo n'abakozi b'Imana nta ntwaro nimwe bagira. Eske utekereza ngo uzoja ku rugamba utagira intwaro? Ubwo rugamba runeshe gute? Ubwo rugamba ruzaneshwa gute nta ntwaro ufite? Ubwo rugamba uzarutsinda gute nta ntwaro ufite? Wibwira ngo ubwo rugamba uzarunesha gute nta ntwaro nimwe y'Imana witwashije? Intwaro zacu rero ni urugero gusa Bibiliya yatanze kugira ngo abantu bumve, si za mashini gani, si za SMG, si imbunda za rutura zo kurasa indege, si zo Bibiliya ivuga. Ni urugero gusa yagiye itugereranya, ikatugereranyiriza kuko ari ibintu tubasha kumva mu buzima bwacu bwa buri munsi. Mwari mwabona umusirikare udafite imbunda wagiye ku ntambara, agomba kuba afite igikoresho runaka yitwajije mu gihe agiye ku ntambara. Swat afite imbunda, swat afite igisasu, swat afite ikintu cyo mufasha mu gihe intambara iramutse ibaye bamuteye. Ariko twebwe dufite abakristo nta ntwaro nimwe bagira, nta ntwaro nimwe bagira.
uzonesha gute? Uzorwana urugamba gute? Uzatsinda gute? Nta ntwaro nimwugira. Ndagira ngo bene data twibukanye aya magambo y'umwami Yesu cyangwa se mugaragu w'Imana Pawulo yavuze. Ni gute twoba abasirikari tutagira intwaro? Ni gute tworwana urugamba tutagira intwaro? Impamvu mubona ibi bintu zose narimvuze, izi ntambara zose ziri mu matorero, intambara ziri mu bakozi b'Imana, intambara ziri mu bizera, izi ntambara zirava kuki? Izi ntambara zirava kutagira intwaro ziza zikatunesha. Satani kazi kadutera igasanga nta ntwaro, Satani katunesha, intambara zikadufata. Ugasanga abapasiteri bararwanye, abayobozi b'ikorari bararwanye, abantu umuntu n'umukozi w'Imana akaza akoramo nimba akazi karota baramufashe baramufunze ngo yibye, kandi yitwa ngo n'umukozi w'Imana. Uwo muntu yatewe, Satani yamuteye, isanga nta ntwaro afite. Intambara ibaye, umusirikare bagasanga nta mbunda afite, nta rusasa afite. Iyo ntambara iyo mutsinda, iyo ntambara yo munesha. Mpamvu mubona intambara zitunesha rero uyu munsi wa none, abakristo cyangwa se abakozi b'Imana musanga tunaniwe, musanga ducitse intege, musanga twihebye, musanga ibintu byinshi biratunaniye. Ni ukubera iki? Ni ukubera iki ibintu byinshi binaniranye hano hanze? Ni ukubera iki intambara nyinshi zitsinze abantu? Ni ukubera iki ibyaha bigwiriye? Satani yarateye, isanga abantu nta ntwaro bafite. Abasirikari babatoje kuja ku ntambara bitwaje intwaro. Iyo babikoze gutyo, icyo babatoje, iyo ntambara barayinesha, kuko bafite intwaro zo kurwana izo ntambara. Abakristo rero ikibazo dufite gikomeye cyane, ko turarwana intambara ariko nta ntwaro dufite. Bene data, tituzonesha izi ntambara, tituzonesha ibigeragezo, tituzonesha ibitugoye, tituzonesha ibituraje ku ijoro, tituzonesha ibiduteye ubwoba, ibintu biteye ubwoba turebesha amaso y'umubiri. Timutekereze n'umunsi n'umwe. Ndabizi buri muntu wese unkurikiranye hano, ubwo ufite intambara zikugoye, ubwo bifite ibikurajije ku ijoro, ubwo bifite ibyo ukabona ntibizakunda, ubwo ufite ibyo umaze igihe usengera cyangwa ubwira Imana ngo mana, ariko banza wisuzume. Izo ntambara wawe ureba, izo ntambara wawe urwana, ufite intwaro zo kurwana izo ntambara? Cyangwa uri umusirikare wawe urwana intambara nta ntwaro nimwe witwaje? Kugira rero ngo turwane izi ntambara, hayiro vegariyo, Imana himbazwe cyane. Kugira ngo turwane izi ntambara bene data, kugira ngo turwane izi ntambara dukeneye intwaro, zo kurwana izi ntambara. Mu gihe cyose tuzotekereza kurwana izi ntambara nta ntwaro dufite, uru rugamba ntituzorunesha. Uru rugamba ruraremereye, uru rugamba rurakomeye, uru rugamba si urwo gukina. Abasirikari ntibaza bakina. Mwari mwasanga abasirikari, murabona ubuzima bw'abasivile twebwe tubayemo aha ngaha. Tubaye mu buzima bw'ubutesi, tubaye mu buzima bwo kudamarara, tubaye mu buzima bwo kwinjoyinga, tubaye mu buzima tosobanura. Buri wese abona ubuzima bw'ubutesi, ubuzima buri aho ngaho bujenjetse. Niko ubuzima bw'ubusivile bubayeho. Ni ubuzima budafite amategeko, ni ubuzima bwigenga, ni ubuzima bworoheje, ni ubuzima bwo gukina. Niyo mpamvu Bibiliya yagereranyije umukristo, imugereranya n'umusirikare. Abasirikari rero mbabwiza ukuri, abasirikari ntabwo baba mu buzima bwo guteta, ntabwo baba mu buzima bwo kwiyorohereza, ntabwo baba mu buzima bwo kuryama bagasinzira amasaha 28 le premier kugeza le 24 le 30. Ntibaba mu buzima bwo kuryama muri janvier kugeza December, mu kwa mbere kugeza mu kwa 12. Ntabwo abasirikari baba muri ubwo buzima. Abasirikare ntibaba mu buzima bwo guhunga imvura ngo yaguye, ntibaba mu buzima bwo guhunga ngo izuba ngo ryatse, ntibaba mu buzima bwo guhunga ngo umuyaga wahusha. Abasirikare ntibaba muri ubwo buzima. Niyo mpamvu Pawulo yagiye agereranya ibintu mushobora kumva. Abasirikare bacu hano murababona, abasirikare ba kino gihugu turimo cy'u Rwanda, murabizi n'abasirikare basobanutse, murabibona akazi bakora murakazi, baducungiye umutekano igihugu cyacu kibayeho neza. Nta muntu wo gukoraho nijoro ahangaha, nta muntu wo kunyaga ibyawe, nta muntu wo kwaka ibyawe, nta muntu wo kwambura ibyawe. Nabikwambuye yabikwambura nk'ahantu mu gashikane aho utaburi kubona umusirikare aho ngaho. Ahantu wabona abasirikare hafi aho cyangwa abapolisi, n'abantu batojwe, ntabwo baba mu buzima bw'ubutesi.
rimwe na rimwe nk'abantu bageze za Cyangugu unyuze muri Nyungwe hariya mukagenda ari migoroba mu ijoro kugira ngo abasivile twebwe tutagira ibibazo muzamure bukunda abasirikare baba baducungiye umutekano neza kugira ngo hatagira umuntu dukoraho. Rero tibaba mu buzima bwo guteta imvura ntizigwa ngo abasirikare donc muzamubona twebwe iyi imvura iguye abantu bose muzamwiruka abantu bose bagahunga bakaja mu mazu bagashaka aho bugama. Ubwo ni ubuzima bw'abasivile. Abasirikare yari mu kazi ntazahunga ngo imvura yaguye. Abasivile nubwo buzima twebwe tubayemo. Hanyuma Paulo yagereranyije ubuzima bw'abakristo abugereranya n'ubuzima bw'umusirikare. Ariko uri mu gusanga abakristo n'abatesi. Abakristo nibo biyandarika bigira abantu basanzwe. Nibo bari mu buzima bw'imikino, nibo bari mu buzima bw'imiteto. Nibo bari mu ubuzima budasobanutse bwo gukina. Tituri abantu bo gukina bene data. Ibyo abandi bakinisha twebwe ntitugomba kubikinisha. Ibyo abandi basuzugura twebwe ntitugomba kubisuzugura. Kurara mu rusengero wawe usenga, kurara mu cumbu wawe usenga, kuzuka mu rukerera ugapfukama mu wawe ugasenga, gufata Bibiliya ijambo ry'Imana ukarisoma, gutoza abana bawe ijambo ry'Imana, gutoza urugo rwawe Imana. Abandi bantu barabisuzugura babica amazi, bumva ko ari ibintu byoroshe, bumva ko ari ibintu z'abantu bataye umurongo. Twebwe ibyo tuza tubisuzugura, ibyo tuza tubiha agaciro. Abana bacu tukabatoza ijambo ry'Imana, abana bacu tukabatoza gusenga, ingo zacu tukazitoza gusenga, ingo zacu tukazitoza ijambo ry'Imana, tukaba mu buzima bugengwa na Mwuka Wera. Kuko umusirikare agengwa n'amategeko ya gisirikare, niko umukristo agomba kugengwa n'amategeko y'amahame y'ubwami bw'Imana no kwemera umwami Yesu Kristo kugira ngo abe muzima agengwa n'Umwuka Wera, tabe mu buzima bw'ubutesi. Zuka mu rukerera, fukama mu wawe usenge, fata igihe usoma ijambo ry'Imana bene data, n'ibindi nawe wogenda kwiyongereraho. Ariko dufite inyigisho zasuzuguye ibintu byose, dufite inyigisho kuko abiki gihe babivuga zaciye amazi ibintu byose. Ngo gusenga se ngo niko kuba umukristo, ngo gusoma ijambo ry'Imana ngo niko kuba umukristo, ngo kwirwa ngo basirimba ngo nibwo umukristo, ngo gutanga ibya 10 ngo pastor ngo birwa biba amaturo ngo nibwo bukristo. Ibyo abandi basuzugura, ibyo abandi bahunga, twe tugomba kubihunga, twe tugomba kubisuzugura, twe tugomba kubica amazi. Twamaze kuva mu buzima bumwe twinjira mu bundi buzima. Mu gihe wumva ko ushaka kuva muri ubu buzima bwo waguhamagaye, ushaka gusubira mu zubu bugingo cyangwa mu zubu buzima, tutekereze kunezeza umwami wawe Yesu, tutekereze kunezeza wakwandikiye icyo gisirikare. Kugira ngo umunezeze nuko wubahiriza amahame. Ikindi Paulo yavuze ngo iyo umuntu ngo agiye mu mikino cyangwa umuntu agiye mu marushanwa ngo ndahabwe ingororano ngo keretse mu gihe umuntu yubahirije icyayo marushanwa asaba. Turi mu marushanwa bene data, turi mu mukino bene data. Uyu mukino twadukina hari amarushanwa, hari amabwiriza usaba. Ayo mabwiriza rero twebwe tugomba kuyubahiriza. Mu gihe abandi bayahunga, mu gihe abandi bayakwepa, mu gihe abandi batayemera, mu gihe abandi batayashaka, mu gihe abantu birukanka ayo mabwiriza batayakeneye, abantu ntibakeneye amabwiriza bafasha mu bw'ubwami bw'Imana. Oya, ayo mabwiriza ntibayakeneye. Bibiliya yavuze ngo ntangororano ngo umuntu uri mu mukino yahabwa ngo atubahirije amabwiriza uyu mukino washizeho. Uyu mukino rero turimo, iki kibuga turimo bene data, cyakiniyemo abagabo babizegwa, cyakiniyemo abagabo b'Imana, cyakiniyemo abagabo b'intwari. Bibiliya ivuga ngo ntibari bakwiriye no kuba muri iyi si. Ayo mabwiriza rero barayubahirije, ayo mabwiriza bayahagazeho, ayo mabwiriza barayakurikije. Ariko uyu munsi wa none twebwe abangaba twebwe ko turashaka gukwepa aya mabwiriza, ntibizokunda. Mureke tureke kwiyorohereza, mureke tureke kwidegemza, mureke tureke kudamarara. Ndagira ngo nsoze iri jambo bene data, iki si ikintu cyo gukinisha, iki si ikintu cyoroheje.
iki ni ikintu carajije abagabo b'intwari ku ijoro. Iki ni ikintu carajije Yesu mu butayu. Iki ni ikintu carajije Yesu amajoro n'amajoro. Iki ni ikintu carajije ba Pawulo amajoro n'amajoro. Iki ni ikintu catumye ba Yohana babata mu mavuta. Iki ni ikintu catumye ba Petero bababamba babacuritse. Iki ni ikintu catumye ba Stefano babatera amabuye, bahaza amagara yabo kubw'iki kintu. Ariko twebwe abiki gihe turashaka kucorosha. Ntabwo ari byo bene data, ntabwo ari byo bene data. Ndagira ngo mbasabe, ndagira ngo mbinginge kubw'imbabazi z'Imana, mwumve ko muri abasirikari ba Kristo. Kandi Bibiliya yatweretse urugero, naje ngerageje gusobanura bikeya nzi ku buzima bw'abasirikari. Nawe wiyongereyeho ibindi n'ibindi, ukutekereza abasirikari babayeho, niko n'ubuzima bwa Kristo bugomba kuba bubayeho. Ni abantu bagomba kuba bari tayari igihe cyose intambara ibereye, bakaba borwana iyo ntambara bakayinesha. Ariko bakristo biki gihe murashaka ngo tuneshe intambara tutubahiriza amabwiriza iyo tuma tubasha kunesha izo ntambara. Mukeneye ngo tuneshe izi ntambara tudafite intwaro zidufasha kunesha izi ntambara. Kugira ngo izi ntambara tuzineshe, hari amabwiriza, hari ico bisaba, hari ubuzima bisaba, hari ico Bibiliya yatweretse bisaba. Nukuguma mu watwandikiye igisirikare, nukuguma mu buzima bw'atwandikiye iki gisirikare cyo kuba abasirikari ba Kristo. Tureke rero gushaka gutekereza gusubira mu buzima bwa kera. Muri turangiza twibwirire ko turi abakozi b'Imana. Izi ntambara tuzozinesha, ubu buzima tuzobutsinda, ubu bwami tuzobutaha mu gihe cyose tutazubahiriza iby'amahame n'amabwiriza ya Kristo adusaba. Tugengwe n'umwuka wera, tugengwe n'amabwiriza y'icyo Kristo yemera, tugendere mu murongo Kristo yagendeyemo, tugendere mu murongo intumwa n'abahanuzi zagendeyemo, nibwo tuzobasha kunesha, nibwo tuzobasha gushikira ubwami, nibwo tuzobasha gutaha Kanani. Ariko igihe cyose bene data muzobona turashaka kwiyorohereza, turashaka guhunga, turashaka gukwepa, turashaka kutubahiriza, tuzoba twibeshe cyane, tuzoba twihenze cyane. Ijambo ry'Imana ribafashe tugerageze kubahiriza ico Bibiliya dusaba, tugerageze kubahiriza ico umwuka wera dusaba, kuko abasirikari batozwa mu gisirikari bakagira ababatoza kugira ngo babe ari abasirikari beza. Natwe hari ico Yesu yasize, yarasize ngo adusigiye umwuka wera, uwo nguwo ngo niwe uzadufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi, mu bukristo bwacu bwa buri munsi. Twumvira umwuka wera. Niba dukeneye kuba abaririmbyi bakomeye, twumve ico umwuka dusaba, tuba abaririmbyi buzuye umwuka wera. Niba dukeneye kuba abapasiteri bakomeye, tuba abapasiteri bayobowe n'umwuka wera, twumvira umwuka wera. Niba dukeneye kuba ababishopu bakomeye, twumvira umwuka wera, tuyobogwe n'umwuka wera, dukore ibyo umwuka wera dusaba. Niba dukeneye kuba abahanuzi beza, tuyobogwe n'umwuka wera, twumve ico umwuka dusaba, nibwo tuzokora neza ico Imana dushaka, kuko mwarimu Imana yadusigiye n'umwuka wera. Imana ntiyavuze ngo tuje kwiga teoloji muri Kenya, ngo tuje kwiga teoloji mu Bakoreya. Ibyo ngibyo ni ibyacu zo kugira ngo twiyongere ubumenyi buno bwo mwisi, kandi teoloji taco yo dufasha cyo hindura imitima y'abantu. Teoloji zidufasha gusoma bino bintu tukabyumva, umwuka wera ukadufasha kwemeza abantu ibyo tubabwiye kuzi Imana yavuze, kugira ngo babashe guhinduka, bave mu byaha baje mu buzima bw'Imana. Umwuka wera tutawufite, nitudakoresha umwuka wera mu mpano Imana yaduhaye cyangwa yaduhamagariye, ibyo tuzokora byose bizafata ubusa, ibyo tuzokora byose bizatanga zero. Ariko igihe cyose tuzokoresha impano zacu dukoreshejwe n'umwuka wera, bizatanga umusaruro, bizahindura isi, ubuzima bw'abakristo buzagira amahoro. Mwitegereje ubuzima bw'abakristo muri kino gihe, dufite intambara nyinshi, dufite ibibazo byinshi. Ni ukubera iki? Twisuzume, twirebe nimba tugikorana n'umwuka wera, kugira ngo ubashe kutwigisha, ubashe kudufasha muri ubu buzima bwacu bw'abakristo, muri ubu buzima bwacu bwa gikristo. Nusanga tugikorana n'umwuka wera, nusanga tukicumvira umwuka wera, nusanga umwuka wera ntakikwigisha, nusanga umwuka wera ntacakigukuraho, umwuka wera ntacakigufasha, mwene data tugaruke twumvira umwuka wera. Niwo mwarimu mwiza, niwo mwarimu mukuru, niwo mwarimu Yesu yasize avuze ngo tuzomwumvire, niwe uzadufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi.
ijambo ry'Imana rituganze ku bwa Yesu kandi ridukomeze mu buzima bwacu bwa buri munsi. Mugira amahoro, ndabakunda kandi mukomeze gukunda umwami Yesu no kumwizera, azatugeza mu bwami amahoro. Nimutagusari muzasarura. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Murakoze cyane.